kanya ngo mvi tuvuye ku kazi mu kanya mvuye ku kazi ariko bagenzi banjye baracyari inyuma gatoya sasa rera ndashaka kuba planking ndashaka gukora aga plank ndashaka bamaze igihe banyereka ibintu rimwe na rimwe no mu kazi bakankoroga ariko nanjye kanze ndebe esike gutabarana biracyabaho ngiye kugenda ngiye kuzana irwaze nigire nkaho nyine ibintu byakaze deno no ndebe uko baza ndebe ko nibura umuntu akize icyaba bamutabara sibyo se ndebe nimba ugize ikibazo ndebe ko abantu muba muri kumwe ugize ikibazo bagufasha sibyo se urya buri wese ntago mu buzima ntago kuye n'ikibazo hari umuntu wese uri hafi aho yagufasha reka rero bano bantu inze kureba yuko hari icyo bamfasha bagiye kuza bari kuza ndi kubumva so rero kanze nirembeshe bagiye kuza basanga umuntu yarembye biraza kugenda bite njye ntabwo mbizi dukurikire rero sasa turebe uko biza kugenda turebe ko nibura abagabo aha ngaha rwose baje gutabara rwose pe murabazi ariko azo guca ibintu bivuga kuriya wagiza aya guca ibivuga
Kuki bigenda kuriya bwarangiza? Kuki bigenda kuriya? Oya, kababaza. Kababaza, kuki bigenda kuriya? Boze ni papa. Kuki bigenda kuriya mwarangiza uri kumva? Ni mwitabe mari. Nge mari, igihe nahereye ntakabane. Ashabara n'abana babi. Ngiye